yari match nziza cyane urebye twatangiye nabi cyane kuri cyo twagize ntago twakoze eshofuma neza ko twagize ikibazo mu nzira tuza ko baduhagaritse mu nzira bituma tugera hano dutinze byatugoye cyane ku managinga iminota 20 ya mbere ariko twagizigije kubyivanamo tubona igitego cyo kwishyura kimwe ni byiza dutinzwe biri kimwe turacyafite umukino wo kwishyura iwacu dufite amahirwe yo kuba twakuramo ikipe ya APR amahirwe aracyari 50-50 bakinye wange ndabashimye mu byo bitwaye muri rusange simvune cyane ko twe dufite abakinnyi bakiri bato cyambere no gutuna effective dufite abakinnyi bafite impano bashobora gukiniza imaci subwa mbere kuko ndakeka imyaka 3 cyangwa 4 yose yatambutse ntago tugize tuvamo muri preliminaire ya mbere twahuragamo muri quart de finale kenshi ugasanga tuvemo mahirwe make ariko ndashyika dufite ekipe nziza ishobora gukina shampiyona na coupe de la paix kedi twamurukije nko n'abandi dufite abakinnyi benshi cyane turi abitwaye neza muri entre muri rusange kabari dushyiramo bakina match so coach murakoze.